Ariko hari Oya. ntashoboye. Rero ndagukunda rero. Ndakubwira rero, bikore, bikore, bikore vuba se. Ako tere. Ndakubwira ngo bikore. Ngirene. Bikore. Oya, byuka abantu batagira. Mvuze ngo iki? Ndakubwira ngo bikore. Nje ntabwo nagukunda uri indaya. Mugende vuba vuba, n'ubundi muje muri kumva. Arizanye. Sister. Reka nta isoni. Tere, umutima wanjye waraje uva mu wawe. Mama yangu. Uva mu hano uraza winotora mu wawe. Game Inda. over. Ndagukunda cyane, Tereza mwana nkunda, gegege. Tereza mwana nkunda, icyuki cyanjye, ndagukunda. Tere, nijye nanga rero kugorana. Ubu uba wemeye ibintu twabitunganyije, twanagiye hariya, twakoze ibikwiriye, si byose usa na bike, Tere. Ahubwo muzereka ngo ubaze. Eh. Utekereza ko bashobora kundungana na bari abana? Njyewe? Mfite abana bangana kuriya, nanjye mfite abandi. Aho kugira ngo tuvange imitungo, tugiye kuvanga abana? Reka, reka. Oya, umva, njyewe nawe tugomba bose se si bakuze, bazimenya, natwe tumenye ibyacu. Ti byose, Tere, everything to finish, but love is not finish. Wambwa. Byose birakira, ariko urukundo ntirushira. Urakarabona ateka umugezi karandaranda kansanga. Wambwa. Ariko muze, ndakwiyamo ibyo bintu by'urukundo, nabyo mbaba ndi kumva. Ikintu cyo kunyita umusaza, iyo ni indwara mbi, ni nko kumbwira ngo Ako reka ngo ubaze. Eh. Ngo ngundi ari ikintu wakwishoborera, tuvugishe ukuri. Jewe. Umugongo gwarahetamye, imvi zabaye uruyenzi, tutabeshe, washobora iki koko? Hari ikintu wamarira? Jewe nigeze kurongora umuntu arapfa. Wambwa. Aruma, aruma pe. None nanjye uragira ngo mve? Oya. Kareka. Oya, ariko tuza. Ndakura. Oya, ntabwo. Ndakura, urambabuye. Ntabwo upfa, mama. Urambabuye, ndakura. Ish, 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 Uzi mama. njyewe undongoye ko nahita mbinduka Oya. umusazi. Oya, ntabwo, ngwino, ntabwo uba umusazi. Niba n'uwo yarapfuye, Oya, njye icyo nasara. gihe Ndakura umva, ariko. Icyo gihe bari bataranjyana kwa muganga ngo bankirireho impeta. Ubu bankiriyeho impeta y'aho ngomba kugarukiriza. Ntabwo nkwica, ndabikora gake gake. Niyo mpamvu nyina wa bariya bana yapfuye. Aya nawe yishwe n'indwara y'inzoka, guhitwa kugenda kare kuri migini uri kujya hehe? Ahubwo se wagiye ureka? Muze, Oya, muze, ariko reka. ngwino. Umva ngubwire. Iki? Abana banje, icya mbere ndo bakwemera, urumva? Ntabwo bakwemera agasaza kameze ngawe. Ese njyewe ugiye kubanca? Ndashaka wowe. Umaze kubyimba. Eh? Urashaka njyewe se? Utekereza ko nabana nawe abana banje batagukunze? Turashize. Eh? Uragira ngo nze Uribuka gusaba? ko njyewe Tereza ndi umurokore? Uribuka ko nzengaga, ndirimbaga no muri korali, ndi n'umudiyakoni? Hase mbwiza. None se hari Imana, tuvuge ko na Rwabukwisi yinjiye mu mwuga wo kuroba? Kuri ukuntu usenga ukanaririmba muri korali, mu mudugudu bakaba bavuga ko ari wowe murozi w'aka gace. Mbega n'ubundi ngo nayoboye yarageragejwe. Ibigeragezo byo kuroga se? Ibigeragezo byo kugambwa. Turashize. Ngo ibigeragezo ngibyo byahozeho Na muri cya gihe cy'abakuru, ibyo ngibyo, icyo kintu nicyo ngukundira. Nyamara hagiye haboneka abagabo. Cyangwa hari sinasi yabaye umurozi ryari? Barinze kwizera kwabo muri byose. Ni ukugamba ngo njye Tereza niyo banyita umurozi, baragambaga ngo manuraga n'agaca, nzababwira ndi nda kibazo, ndanubwo nzabihakana. Amena. Eh. Urimba neza. Ari Ko impamvu. numvaga ari kuki wotaye. Hari impamvu Imana iba yemeye ko bitugeraho. Yego. Eh, ngo ibagire ahantu runaka iri kureba ibiri kutubaho. Shaho Ni nayo mpamvu yabaye ahantu runaka Usa na bike. igihe Yezu Kirisitu yatotezwa. Rwose. Muzehe, muzehe. Uyu ariko byoroshye. Muzanywe n'inzoga mu izina rya Yesu. Ndazivaho ku bwawe. Erega wowe ntabwo ujya unyegera basi. Ariko se uramutse unyishe nk'uko warongoye uwo muntu agapfa? Oya, kandi nkubwira ko ndi bubijyane buhoro. Njyewe rero nubwo ndi umukirisitu, mbabarire wumve ikintu ngiye kugusaba. Niki? Reka ngo rero numve ko iri muri level yanjye. Mumbese. Ingwiki. Ngo rero nyine numve ko biri muri level zanje. Koraho. Ibyo ndekerezaga. Koraho. Numva niba ari ng'icupa rya Primus. Oya. Ntukazange. Oya, iraringaniye, ariko tere. Ushaka gukora? Bivuze ngo uri kwihara. Oya. Oya, muzemaje kubona ko nda n'ikintu ushoboye. None ko ngiye gukora ukanga, kandi uwambwiye ngo wabikoze n'umuntu ngo uramuhabura arapfa. Kuko iyo wanze ko ngoraho. Tere, urumva ubwo atari ubura tujya hihishe, basi mbanze musasanure. Reka ngo Ninjyewe yareka ninjire muri kubita ihugu ibyo bizipo, banze mukubita icyumvirizo, mwumvise umurindi wabyo, mere hasi nsesenguri. Ngabikorera. Eh? Bikorera. Ntabikora da, kandebe. Ndakubwiye ngo bikorera. Muri bi Njyame. Eh? Njyame. Umuhanda. Ikibazo se kiri? Kandi. Ngo niba umukunze mujane iye muteteshe no hasi yo hajyama. Iyi radiyo izigiye. Tere. Izigiye igihe. Ntabwo nagukunze, nzi ko uri indaya. Indaya nyabakiza. Ariko hari Oya rero, ndagukunda rero. Ndakubwira rero bikore, bikore. Eh? Bikore vuba se. Ako tere, tere. Ndakubwiye ngo bikore. Ngirente. Bikore. Oya, byuka abantu batagira. Mvuze ngo iki? Ndakubwiye ngo bikore. Nje ntabwo nagukunda uri indaya. Byuka mu muhanda vuba. Kumwikuyeho ngegera agasaza we. Cocogoza. Ndagukunda, ndagukunda, narongwe mu nda arapfa. Mukwita icyumviriza nga kubyuka. Coco. Yewe. Ni jewe mabuja, muraho. Jya mabuja, ibintu mboneye harabyo noneho nagahuma mu. Ni biki se kandi? Hamo wa papa wawe ibintu arimo hara mu muhanda. Papa wanjye se ari he? Njyewe ngira papa wanjye. Wa musaza umwe w'ibyanwa bigize by'imyeru ntabwo ari papa Njyewe wawe. nabyarwa n'uriya musaza w'umutindi. Njyewe umwana w'umukonyerekazi. Urora njyewe nabyarwa n'uriya musaza. Kandi nari ngize niwe papa wawe, ibintu arimo hara mu muhanda. Akoze ibiki se utareba. kandi? Umva ibyo bari gukora ni agahumamunwa, yihereranye wa mukecuru w'umurozi, ndi wareba ibyo barimo. Umva bagaramye mu muhanda, umwe yagiye hasi undi aja hejuru, bajyamanyeho. Uriya musaza. Neza, ajyamanye na wa mukecuru w'umurozi wa wundi wa hirya hano hirya. Umuhungu we naramubwiye ngo azankure kino gisaza hano. Aranga, none dore agiye gutuma tuba iciro ry'umugani ku musore. Naho nje nari ngize ni papa wa, nabwiraga ni papa wawe. Kanze muhamagara umuhungu we. Muhamagara Muhamagare. urebe ibintu barimo, na n'ubu ngubu tunagira nawe wabibonera neza neza. We data we, nanjye numiwe nuko nzengaga ngavuga ati mbizane mu banga mba nabatabarije. Aha. Nanze kubatabariza mabuja kubera nzenga, ariko ugarukane n'uturyo da ko ntanaza n'amabanga gameze guca ngo mubure kumva induzi. Namuzanye ze yiyumvire. Namuzanye, namuzanye. Ni nawe mvi bya so. Umuhungu we, muri aho ni sawa, ni sawa. Bigenze bite kandi? Ibintu mbonye hariya, papa wawe kagakecuru k'akarozi kamaraga ibintu by'ibigutiya by'amarumbiyo bajyamanyeho mu muhanda neza neza, ntiware umwe ari kwibirindura undi akibirindura undi akibirindura undi akibirindura. Ari kurwana. Ujya nta bintu by'intuza, hari ukuntu bajyamanagaho. Ari gusambana. Ni ngaho bimeze ko aho mbese waje no kubyirebera. Sinakubwiye. Bariyeri. Hano hirya muri ka kagera ka hano hirya, njye niho mbanyuzeho ndavuga ati kanzinze, nari nzi ko ari papa w'uyu, inza kubibwira uyu ariko ambwiye ko uri umuhungu we. Murabyiriza ubona niwe. Nda none se ubwo nabesha? Njye ndi umwana ndagahinja. Gusa ntagira amaso. Agasa amaso. Ane. Ibi bintu byose biterwa namwe. Biterwa namwe. Ahubwo ko ari isoko yanyu mbi. Ha? Njyewe ndi Terwa natwe. We! Njye ntabwo ndi kubyumva. Urebye neza usanga ubona niwe. Ariko nakubesha gute ko ari ibya nyabyo, nawe waza ukaja kwirebera. Ko ibi bintu byose byo biterwa namwe. Ye, Biterwa namwe, mujye mbabwira ibintu mwabona ntabwo mubiha wowe agaciro. uraguhana so none ngo biterwa natwe. Ni gute sinamufashe nkamubwira ati ntaziranige muri kino gipangu, yabacitse ati None njyewe Mutoni nzaba we! umuzamu wa so. Amaga bya bikorwa byawe byabishiki we muto. Ushaka ko nzaba umuzamu wa so? Uzi hano. Ushaka ko nzaba umuzamu wa so? Nibyo ushaka? Nicyo kigero ungejejemo? Rinda so na biriya bikote bye binuka. Ntabwo bizashoboka. Ntabwo naje kuba umuzamu wa so hano. Naje kuba umugore muri uru rugo, nkabyara, nkororoka. Ntabwo naje kurinda so, ntabwo naje kuba umuzamu wa so. Birakabije, birakabije. Umusaza nk'uriya ari we wagatanze urugero rwiza kuri uyu musozi, none niwe ugiye kudusebya. My lord. Ati ibi naje nahamagaye kuva kare muri mwe amabyina. Umva rero nkubwire, tujye ngo ibintu uvuze ntabwo mbyumvishe. Wabyumvishe nyine. Uriya ni wabyeyi umuhungu wawe akaba ariwe wavuyemo akaba Uzamwubakira akazu k'uburushyi rero. Wakarangara. Habaye iki se noneho kandi? Urahamagara wa habaye iki? Kumva wenda kudukuramo we. Umuntu aba arindishije umuntu azenga kino gipangu akaba yagiye. Babikubaze. Nimwitane ba mwana, nabibabwiye mwese. Babikubaze. Ubura tuvugana kano kanya, mwamuzi ibintu yakoze. Habaye iki? Mwamuzi kimara kurenga kino Inde gipangu se yakoze. ubundi? Nabibabwiye. Papa wanyu na kaga kecuru k'akaruzi kamwe ka hano hepfo kokirwanaga ikibindi ku mutwe, kamwe kararaga ku mazu kari gucunagura. Ceceka nawe twakumvisha. Ese ubundi Bajya aya bamenya. magambo nayo ugoye kubwira abantu, babwira abana b'abakobwa? Kubeshya ukabuza kuduteranya. Mbeshaga. Byacicaka kano kanya, ibintu byose murabihanirwa. Bino bintu ni gute nababwiye ngo uriya musaza ntazarenga akaba yagiye? Bimubaze murabimubwira. Nawe urabibaje mwese muri kumwe ati Uriya n'uruhinja umuntu azajya yirirwa arinze. Rero Ese ubundi kuba baryamanye ndumva nta n'agashya karimo. Patoro. Aryamanye n'umurozi. Patoro. Biki? Njyewe nshaka kugenda, nari nshaka kugenda. Sawa, urakoze None kuba ari fata wowe. inzu ugende muri sare ikindi kintu Oya, cyose usibye gukora kuduteranya. Biratandukanye, ndakoze singozi. Ishashwa y'umuntu. Rwose we. Nyine murakoze Oya da, oya, naringoze. Agenda, Naringoze. agenda. Ariko nyine numva ngomba kugira ukuntu nanje undebera kubera ko nzanye amakuru y'ingenzi. Ese yagutumye? Kandi uyu muntu wasa ari umutubuzi. Yavuze. Oya. Urwanga rwamwishe, bamwe amazi yo kunywa. Oya bose, ndaca amazi gamarira naho ubundi bwose amazi wapi, amazi ho no mu rugo gabagayo. Gira vuba ahubwo ndagiye. Ariko bose nkirira vuba, njye ndagiye, jewe ntabwo ndanga amakuru, nta kintu bampaye. Yewe, bakwishyure cyakora. Ngirira vuba nigendere nivira hata. Amafaranga, uzi amafaranga. Barindire nyine muhembe. Mba Wakoze iki? nakoze. Nyine wakoze iki? Urugendo ngoze nje kugira ngo mbabone uraruzi, kugira Ese mbahagarare ubundi hejuru. ninde wari ubagutumye wowe? Ese nawe ndamuca. Amakuru Bagenda wari bareba. uyagutumye? Uzi amakuru k'umurozi kugatanga ukuntu biba bikomeye. Ese ubundi Nyine ngo Twari igihe nshobora kumuvuga nabi umunwa gukarara gwifunze, ngarara ndi kunya mu buriri. Oya da. Hey. Bifata no nkaho utabibonye. Oya. Usanga wigende. Oya. Nigize nk'utu umuntu ngo Oya, mpereza amafaranga nigendere bose cyangwa tujye mu buyobozi. Uretse icyo kibazo kinagikemura. Ye. Ibi bintu ntabwo nshaka gukomeza kubyumva. Ah, Kandi bikemura. akanya tuvugana mugire muzanira musaza hano. Mugende vuba vuba n'ubundi muje muri kumva. Arizanye. Reka nta n'isoni. Urabona ukuntu urebeye, reka nta n'isoni. Ariko shaka ko ntuzatume mwubaha uri umuntu, ntuzatume mwubaha kuri papa umubyara. Wowe uvuye he? Wari uri he? Wari uri he? Nanjye hariya ku muhanda. Iyi ni wawe. Eh, n'uburyo nguburyo, dore n'uburyo ishusho ni iyi, nawe mumubaze. Cyakora papa aradusebya pe. Wari uri mu biki? Eh? Wari uri mu biki? Ndi kumwe na Tereza. Twari turi Nahoze ngira ngo uri gateranya miryango. Njye ntabwo njye ndi umudivantisiti. Ariko we tuvuze. Ariko mwana yanjye we, namuterese, ndamwinjirira, ndamushimashima, ndamutunganya, arangije arama, mpita mbyanga. Umuntu uryama mu muhanda ngewe ngo ngire. Ahubwo bare no mw'ibyo bikote ko nta burozi uzanyemo, wasanga uri kumushimashima yanabitsindagiraga mu mifuka, ubundi wowe n'akataraza uzakatuzanira. Bose mbemba amakuru karumvikanye, mbemba ndagiye ndi kwihuta. Bose gira umbembe jewe nigendera ibyanje nabirangije. Ni 10,000. Wajya ubura irangaye. Amakuru y'umurozi ni 10,000. 10. Umurozi atandukanye n'abandi ntabwo ngabura. 10 gacumita umwami aguca umutwe, baguha 10 kubera amakuru wowe toka kitwe n'uburoro nyana y'imbwa gahambirwa. Ariko uretse gato, ariko urabona bino bibazo biguteje. Oya oya. Bino bibazo biguteza urukubona. Arabizi. Iyo umuntu agiye guhabwa amafaranga akagombye gutunga uno muryango w'ino joro. Ugiye gorata. Urabagaburira wowe. Uramuha iki? Baje babaga neza. Bari barakumenya se. 2000. Kubura hari kuburaho 8. Nari bituzabana. Kandi wakoze uzagamba. Wakoze. Wakoze. Ibikorwa byawe nabyo bari. Toka wewe. Nzababona namwe nzababona bambembe. Namwe ndagiye nzababona. Twebwe turasenga. Twe turasenga. Tuze papa yaba gutya natwe tukaba gutyo, reka reka. Sasa vie. Karame. Kano kanya. Mbere yuko ingoma zahinduye imirishyo. Yewe. Wowe kano kanya nshaka kubwira ucyumve neza, ubyumve neza. Yego. Ugiye guhitamo kubura ubuzima, ndavuga gupfa no kuva muri uru rugo ukagenda, uhitamo kimwe kuko iki kibazo ugomba kurara n'ikimwe, gupfa no kuva muri uru rugo nkagenda. Turashize. Misemo gupfa. Twebwe uhindira ngaho mwice tubibone. Ayiwe ntibakwemeje se mwice nyine. Chérie, ibibazo mbabara bikemure mu buryo bwanjye, muze tugira ngo nakica papa wanjye bigende, ntabwo namwica, mwice se bigende.